hamwe na honorable ambassador w'igihugu cyacu cy'u Rwanda muri Nigeria, honorable bazi bamo mbere na mbere, honorable mu izina ry'abanyamakuru turagusuhuje kandi turagushimiye uburyo mwatwakiriye. Muraho neza, murakaza neza kandi muri isaga. Murakoze cyane. Ngira ngo wakurikiye imyitozo y'amavubi kandi n'abandi bakozi muri ambasade babaye hafi ikipe y'igihugu kugeza amaginga ya kano kanya noneho muri kino gihugu, mbanze nigire mu mupira namwe mufite icyizere nk'abandi banyarwanda. Ntako ni icyizere cyabura cyane cyane ko ntekereza kubwo Nigeria yamaze kuba qualified ejo bizaba byoroshye, abanyarwanda bagombye kugira morale ko bizagenda neza. So ngira ngo muri no state ya Uyo haba harimo abanyarwanda babaha wenda twakwitega ko bazaza no kudutera ingabo mu bitugu. Muri rusange iki gihugu cya Nigeria kirimo abanyarwanda bakeya n'abahari bakaboneka mu mijyi ya Lagos, Abuja ndetse rimwe na rimwe na Maiduguri mu bantu bari mu miryango iriya mpuzamahanga itegamiye kuri leta. Ariko muri aka gace ka hano nta banyarwanda tuhafite. Ngira ngo nta banyarwanda bahari, ariko noneho ibi byose baraza gushyikira hirya no hino. Iyo bari aha ngaha abanyarwanda byibuze mujya mukurikirana ibikorwa by'ikipe y'igihugu mu nshingano zanyu nyinshi mwamufite, ku buryo mumenya muti mu itsinda twari turimo duhagaze gutya mu buryo ubu. Umupira wena ntabwo navuga ko umuntu abikurikirana cyane, ariko nanone ntabwo umuntu yawushyira ku ruhande, kubera ko kenshi iyo ukurikirana ikintu uzi biroroha kurusha kuba ari ikintu utazi na gato. Mfite amakuru ko mwana akinnye ruhago mu myaka ya kera muri za 2008, ngira ngo biroroshye kubona abakinnyi cyangwa ukanakurikirana. Iyo urebye ikipe y'u Rwanda bano basore bo babona ute, ndavuga bo mu kiraga mu gihugu. Icyo umuntu yavuga ni ukubona bashyanutse banashabutse kurusha abakera, kandi nkaba ntekereza ko bafite n'ubunararibonye kubera ko bakina mu makipe atandukanye atari ugukina mu Rwanda gusa, bakaba baragiye banakina hirya no hino hanze. Bivuga rero ko batinyutse kandi banashabuka kurusha wenda abakinnyi ba kera. Dusoze tubasaba rero kugenera ubutumwa, ndavuga baba ari ab'i Kigali, baba ari abanyarwanda batuye muri Nigeria, uno mukino mbere y'uko wabaha ubuhe ubutumwa bihwanye n'ubundi n'irushanwa nk'irya CAF turimo ry'igikombe cya Afurika qualification twita dushaka kuri uyu wa mbere. Icyo navuga ni uko abanyarwanda bagomba kugira icyizere cyane cyane ko tugifite amahirwe. Ejo imikino izabera rimwe, Libya iramutse itsinze ubwo yaba ari amahirwe, ariko natwe tugatsinda Nigeria hano. Kandi ndatekereza ko hano muri Nigeria ntabwo mfite impungenge nyinshi cyane ko tutazatsinda. Njye ndumva mfite icyizere kandi n'abakinnyi nabo bafite morali, nkaba ntekereza rero ko bizatugendekera neza.